ngo twiyerekane se ngo wenda ngo umucoma ngo ari kinafashije umuntu se cyangwa ibiki n'ibiki oya ahubwo ni ukugira ngo umuntu wese ushobora kuba yabona umwana w'umukene umwana udashobora kuba atambaye neza ibintu nk'ibyo ugomba kugira umwete wo kugira ngo umufashe byibuze icyo ufite cyose niyo mpamvu ufite akaresitora ni byiza ko wamuhereza n'ibiryo bikeya kugira ngo umwana ahage atahe mu rugo iwawe kubera ko uyu niwe mwana ejo hazaza niwe uzaba umuhanzi mucoma niwe uzaba umuntu ukomeye cyane urabibona iyo myaka rero njyewe imaze gutya icyo gihe ntabwo umuntu yari kuba yanamamagara muri resitora iyo bakubonye hanze cyane kenshi na kenshi bavuga ko wambaye nabi kuba ufite umwanda ibintu nk'ibyo ariko ubuzima bujya buhinduka umuntu abibona ko mucoma ni mucoma meze neza nshobora kuba nakwigaburira nakwigurira ibyo kurya ariko muri iyo myaka ingana n'uyungu ntabwo byari bishoboka bakwita ndubundi madi ndubwira cyane mwese tuyagana he mwana ubu tuyagana he njye banyita mucoma rero twebwe mu rugo iwacu ntabwo turi abakire ubundi njyewe nanjye nabaye mu rugo iwacu ntituri abakene iwacu twavuga ahantu ho mu bukene ni ukuvuga ngo rero nawe ntugacike mu buzima ntukazacike intego icyo ugomba gukora wowe ni ukwiga nubwo wambaye muri abakene turi ni ukwiga ukajya uvuga ati mpande yanjye mpande uzamfashe nanjye ngira ahantu nyuma muri no mba mpande ikintu niba mu rugo iwanyu muri abakene uzajya ubaharanira kugira ngo bazajye mu bukene si byo uzajya ubiharanira turi kandi niba unabishoboye ndabizi ngo ndarigihe twenda kuba n'utubazo ikibazo kuko twenda ariko nubishobora ujye nkoka ufite umuntu ufite imyenda mike nta kibazo niyo mike ishobora kujya ushobora kujya woga urumva ukoga ukambara utwo twenda duke sibyo ukagira agaseko kandi wowe ugire vijoni hagati mpamvu igihe nshaka kuzafasha famiye yanjye nubwo bari mu bukene nubwo wenda dushobora kuba turya imyaka munsi cyangwa tunahagarara urumva ariko njyewe nzakurana mu bukene wabishobora se nyine ntabwo bari ahantu heza cyane nanjye ndacyashaka urabona ko nanjye nkiri umusore urumva ndacyara agasore nanjye kamenya ariko ndacyaharanira za mama kugira ngo nzabakure noneho nzabajyane ahandi hantu harenze nko muri amerika ndetse we ntiwabajyana muri amerika rwanyu urakoze cyane nawe rero uzabajyane mpande uzabajyane uzajya wikizera uvuga ati ariko se buriya mucoma niba yaravuye hari ahantu mucoma niba yarabaye umuriro wo ku muhanda nawe akamera nka nkanjye cyangwa ngewe n'indi n'umunsi yawo ngo njye bidashoboka ndumva kuko igihe wese ntashobora kugura abantu nkabajyana no muri amerika mwana tekereza kuba mucoma yarabaye aho gutya akajya muri amerika mwana barabyumva gute muri amerika ubumva gute tekereza muri amerika ujye utekereza gute muri amerika wajya ubatekereza gute ni ibintu byose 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 by
unyengura imana ibyivuze niheza uzi ko ntabwo niheza ariko icyo nakupromise imana ukizi uvuze ati ati ba mama turabakene reka njye nzakore nige nshyire imbaraga nzakura abantu mu bukene bajyane muri amerika babikora mwana babikora mwana bahita ubona umusitari bakajya bakorera no ku mativi mbese njye niba zige bandeba ku mativi nubonye indirimbo yanjye se none se tekereza njye niba zige bandeba ku mativi nubonye indirimbo yanjye se none se tekereza uretse urabyumva ubwo nawe ariko twafashanye si byo se salamani manzi rero turi kumwe mwana buriya nanjye rero wabimubwije kera